iki kintu ndakivuga kuko iki ni hishukirwa kuri ngewe hari ibintu arivuga ariko iri this actual ini iri ni hishukirwa by'umwihariko Imana mishuri nagize ka ikomeye agira ngo tuve mu bintu by'ubwiyemezi ibintu byo kumva turi abakristo amaze igihe iki cyase nagikora sinagira gute nyaboneka iyo tukiri wacu muri twa difarike cyemu ni mu ntambara ariko si ntambara yo kurwana n'ibya ni ntambara yo kwegera Imana icyase kikujya kure Zaburi nshya amahoro y'Imana bakunzi ba Zaburi nshya ngiye ubasuzana kutogeza upamfile nkuko mubibona uyu munsi turi kumwe na Dr. Samuel nanone twagira ngo mbivuze kubera ko ntagakira umushyitsi kuri Zaburi ahubwo kandi bisa nkaho isa twaye muhariye kandi yarayitwemereye Imana ibimuhere umugisha ushaka kuba ubwa mbere umubonye wowe ari nayo mpamvu nagira ngo musabe abanze aduzuze atwibwire kuri wowe wamubonye bwa mbere anibutsa abasanzwe bamuzi dutangira ikiganiro cyacu cy'uyu munsi Murakoze cyane kubana namwe kuri Zaburi nshya kandi abakunzi bayo n'abandi bose kananje mbasuze mu izina rya Yesu amazina yavuze ya Dr. Byiringiro Samuel ngira ngo ntangira ibiganiro byinshi byitandukanye bigiye no kuri search wabibona byinshi kwiza buri nshya ubwo rero nishimye kuba namwe uyu munsi Imana y'umugisha yego hanyuma nagira ngo dutangire dusenga noneho uyu munsi tuze tugaruka kuri topic tugiye kuganiraho uyu munsi murakoze Imana turagushimiye turagwimbaje tugushimiye umwanya mwiza duhaye n'yo kuba ijambo ryawe mwanya wo kuvuga ibyawe mwanya wo kuvuga ibyo wifuza bikiza imitima ndetse bikabuhura n'umuntu wese ari w'imbere ari n'uw'inyuma turasabye ngo umwanya wose tumara tuganira amagambo natwe abadukurikiye hirya no hino turasabye ngo inyigisho ibabere umugisha byo tuganira kandi tugire neza mu izina rya Yesu amen murakoze ubushize kubakurikiye igihe cy'ubushize twababwiye ko dusoje topic twari dufite ivuga ngo ni gute watsinda ubwoba hanyuma tubasezeranya ko uyu munsi tuzagaruka tuganira ku buryo noneho umuntu yatsinda icyaha ni kimwe mu bibaza abantu benshi bibaza kuko bakora ibishoboka byose kugira ngo barebe ko batsinda icyaha ariko kikanga kikabanesha Dr. Tuguhaye ikazi twagira ngo dusobanurire ese mu by'ukuri mbere yuko twinjira ku kuba watsinda icyaha biragoye gutsinda utazi icyaha muri rusange ni iki noneho tunamenye inzira umuntu ashobora gucamo agitsinda murakoze Murakoze cyane ngira ngo ni cyose cyiza twatangira undetse tukanakomeza dukora ikiganiro icyaha abantu bagenda bavuga mu buryo butandukanye ariko ngira ngo uko birivuga neza Yohana yari bivuze ngo icyaha ni ukugoma icyaha ni ubugome buri gihe no mu buryo bw'amategeko ikintu bakita icyaha ni icyanyuranyije n'amategeko niko n'ubundi mu buryo buri busanzwe no mu buryo bwa Bibiliya icyaha ni ukugoma niyo mvuga ngo umuntu hanirwe ibyaha kandi ngira ngo dufite aho turebera ko twagumwe nta kindi cyerekana yuko wagumye cyangwa wishe amategeko y'Uwiteka ni mu ijambo ryayo ibyo dutegeka ibyo tubuza ibyo tubwira ngo ndugakora ibyo ngibyo buri gihe dukoze icyo nyine nacyo mu buryo bworoshye icyo nicyo bita icyaha muribuka yuko kuva Adamu yakora icyo yarabujijwe we na Eva bakajya kumbuta Imana yabujije deja byiswe icyaha kuko icyo wabwiwe cyo wigishijwe icyo gihinduka icyaha ariko akaba n'ubundi buryo tutanatinda ngo umuntu nuko agomba gusafite ari ibyanditse angaha ariko buriya Imana duhaye ikintu cyitwa conscience yaduhaye icyo bita umutima nama niyo mpamvu musoma Bibiliya harantu bigeze kubaza baraza ngo mbese ni Paul wabisubije cyari cyo kiri mu Baroma baza ngo eske abantu bakoze ibyaha bataramenye ijambo bataramenye ukuri basekuruza bacu n'abandi batubanjije ataraza ijambo ry'Imana abo ngabo bazabazwa ikibaza bazabazwa ni abo ntago ari cyako ntacyo ari wamenye ariko bibiri kabisa neze ko ngabo hari ibintu byabarengaga indangagaciro z'umuntu zari zibarimo izo ndangagaciro rero nizo zikomeye cyane ariko reka mvuge gutya mbere no gutekereza icyaha mbivuge gutya mu buryo bwuzuye buriya mbere yuko Imana tubaza icyaha tuta icya ibindi byaha hari icyaha kimwe twita nyamukuru kirenze ikindi cyose ni icyaha cyitwa kutizera watumwe kutizera Yesu Kristo icyubwacyo niyo mwaba uri imico myiza icyubwacyo kutizera Kristo ubwacyo ni icyaha kizatumaho ducirwaho iteka ijambo ravuga ngo
ngo kugira muri hana gatatu 16 aravuga ngo nuko rero ngo kuko Imana yakunje ari mwese cyane byatumye itangwa n'ukinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka nubwo ngo kumwizera ubwabyo kumwizera ubwabyo ni igisubizo cyo kutarimbuka ngo ahubwe ahabwe ubugingo buhoraho nuko uvuga ngo rero hari abantu bajya rwanda ngo ngiye rwose ngo Imana izambaza ibyaha byinshi izambaza bikeya mbere yo kukubaza byinshi n'ibikeya hari kimwe tuzabazwa mbere na mbere kitwa kutatutize Kristo ko turubugingo uhora kuko utamwizera niko muri hano vuga 3:16 ukomeje 17 aravuga ngo umwizera afite ubugingo uhora ariko ngo utamwizera aciriweho iteka rero mbere y'ibindi byose bya bindi biri tubwira ibanze kutwemeza yuko kintu cyabero gikomeye n'ukwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza hanyuma ibindi byose bikaza byiyongeraho bikaza n'indi mbarutso igende kurikiraho nyuma uwa mwizewe azabazwa imirimo yo gukiranuka yakoze n'imirimo azabazwa imirimo yo gukiranuka yakozwe iyo niyo ikomeye rero icyo nshaka kugiraho yuko icyaha n'ubugome kutizera Kristo ubwabyo n'ubugome niko bibiri bivuga gukunyuranya n'ibyo ijambo ry'Imana rivuga ubwabyo n'ubugome icyo nicyo definition y'icyaha ndagira ngo rero nze gusobanura gucya kuki dukeneye kugera ku ijambo ryitwa gutsinda icyaha mu buzima bwacu hari ubwoko bw'abantu ngiye kuvuga mbere ko ntangira kuvuga uburyo twatsinda icyaha ndaza kuvuga ibintu bike ariko biza kuza kudufasha icya mbere hari abantu bamwe bakizwa akizera umwami Yesu n'umukiza ariko akemeza yuko hari icyaha runaka yumva nta n'impamvu yo kureka na willingness afite yo nta bushake bwo kureka icyo kintu akavuga ati ngiye ndumva nakizwa ibindi ariko iki cyo sinagikizwa muzabikurikira cyane bigwe ngo namaze imyaka hari cyana neniwe numvaga ntashobora gukizwa bati ibindi byose nabikora ariko urugero kubabarira icyo cyo rwose Imana izakimbabarira undavuga ati ngiyewe icyaha runaka kirangoye akaba ari icyaha tangirana akagendana nacyo mu rugendo rw'agakiza ari muri icyo cyaha yarananiwe kukireka rimwe na rimwe ari ubyitera cyangwa icyaka bi nta n'ubushake afite bwo kukivanamo hakaba n'ubwo kugandu ba kabiri abantu bihana ibyaha mu itangira bakamara amazu rwose ibyaka bisezera batsezera ibi nibi nibi ntawe ushaka kuvuga ibyaha n'ibyinshi ibyo biri tuvuga byose bitajyanye n'umurongo w'Imana yamara igihe kinini uko atinze mu gakiza cyacya kikigaruka muri we kikongera kikagaruka muri we uyu muntu rero akenshi agahora telepose ko nakijijwe cyane yakihanye ko nakimara amaje iki cyaku kikigaruka muri ngewe uwo rero nawe n'ubundi bwoko bw'abantu tugira hashira igihe kirekire cyacya kikongera kikagaruka ubundi bwoko bwa gatatu n'abantu bataba ruko cyacya cyagarutse kubera impamvu itandukanye ahubwo akagiraho mu buzima bwe agatangira kugira inyigisho zimwemerera neza yuko hari ibyaha runaka Imana yemera. Ubona ko batirano ngiye hari icyaha nubwo ngiye ucyaha naye nakiranye ariko mbonye indi nyigisho yo nitora kubona za nyigisho azidukura kuri kwa mbere kakuzana kuri kwa kundi kutari kwitwa ikinyoma. Kugatubwira ngo nasomye urutsanga burya cyakintu burya ntabwo cyari cyaha. Cyakintu ngo nakiranye ariko nari nakabije. Muzabyo umuntu wese avuga ati bujya byari ni dini ryangishe bya bintu abana kunagwa nibyo ngibyo rimwe na rimwe bati byari myizere ri dini uwo muntu ugasanga agarutse mu cyaha abyita ngo ni ukundi kuri yamenye warakomeye hakaba undi muntu wakandi buvugeho uyu we ni ukubwira ngo kubera ubuzima ndimo iki cyangomba kugikora sinabaho mpembwa amafaranga ntiba sinabaho ntajya ruswe sinabaho ntakora ibi ngibi ngiye impamvu nkora ibi bintu bikoreje so ni suko mbishaka ubona ukwe ruzima akanavuga ngo uyu nguyu ajya nibeshya akavuga ngo mvuye muri ubu buzima ngo nayita ngo maramasi nige gura umuntu amwira ngo arimo impamvu akora kino cyangwa ni ubujya teye ngo ni ubujya meze ngo kandi ngo ni umukene ngo adakoresha ubwo bujya meze n'imiterere ye ngo ntago byakunda abantu bose ni byicuro byanu bitandukanye hari wa wundi wa mbere wakijijwe ariko icyakirirwa kumunesha hari wa wundi wa kabiri wakijijwe icyakiragaruka ataza uko kije hari wa wundi wa gatatu wamenye ngo icyo bita ngo kundi kuri kumusubiza mu byaha ari byo binyoma hari na wa wundi wa kane uvuga ngo ndi mu cyaha ko ntagikunze ariko n'ubuzima ni imibereho nabigenza gute kwa hantu nkora rukudukora ni yamvira no mpuramo n'ukomeze abantu bose uyu munsi wanone bafite inkuru nziza yuko bujya icyakiranisheka reka ntangire cyaba ari icyaha watangiranye mu gakiza
sinitaye ku myaka umaze ukijijwe nicyo cyamaze imitsi ugendana nawe ariko biravuga ngo muzamenye ukuri kandi ukuri kuzabatura nagira ngo uyu munsi tumenye ukuri kutubatura kandi uko kuri kutubatura ni kutubatura kucyaha icyakabiri nabandi bantu bavuga ngo ariko ko nigeze gukizwa iki cyankakireka ejo muri ngashizuka cyongeye cyagarutse cyabaye muri ngewe ndabigeza gute kabane nuko cyagarutse haracyari imbaraga zikomeye zo gutsinda icyo cyaha Yohana vuga undi tuvuga ko nacyara tugira ngo twatwise imana inyabi nyuma ngo ariko ngo nitwature ibya byacu ngo niyo kutubara no kutweza no kudutunganya ngo no kudukuraho kugukyanirwa kwacu kose abo rero nabonabwira ngo kabone nubwo cyagarutse muzima bwawe uyu mutsi ari byiringiro byuko wabona igisubizo hari aba gatatu bafite inyigisho z'ubuyobe bafite inyigisho z'ubuyobe zibabwira ngo ibuge ibyaha runaka biri reskize ibyaha runaka buriya nuko tatwaramenye bini miyango ya madini biravuga ngo mujye mwibuka uko mwahamagawe imbere mwibuke uko kwamagawe mwibuke uko kuri mwakiriye hatazagira ibindi byose byo gusomeja mu gimana ubona abantu menshi bagiye bimura kuri bakazana kuri kuri muziko Paulo yigishije mu itoro ry'abagaratiya buriya abahereza ubutumwa bwuzuye bwa Kristo ubutumwa bwiza bw'umusaraba ariko ngo mare kugenda ngo atangazwa n'ubujyo bivuga neza ngo atangazwa n'ubujyo ngo bimuye vuba ngo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo aravuga ngo niba hari ubundi butumwa bwaje bunyuranye n'ubungubu ngo ubwo buvumwe mbese niba authentique y'ubutumwa itaringi ngo uwo avumwe nujya no kureba usanga Paulo arimo arigisha Abefeso amaze imyaka yicaye mu itoro rya Efeso ngo abigisha ku banywa n'ijoro aravuga ngo ndagiye ngo asezera ku bakuru b'itoro muri Efeso aravuga ngo ndagiye ngo ariko ningenda ngo azaza ngo birura n'amasega ngo bitazahabarira ngo intama ngo bazabigisha inyigisho z'ibinyoma rero ndagira mabwira yuko ntabwo bibiriya ihindura ntabwo bibiriya ihindura igihe bitewe naho twe turi bibiriya ni ijambo ry'Imana cyari ukuri namwe nagira ngo urebe mubwire ngo nawe uyu munsi wabona igisubizo wa kane nibuvugeho uyu munsi wa none uri dufasha kwa ngo tuze kuza kudufasha kugira amahirwe yo kumva n'uyu ngo navuze n'ubundi uvuga ngo nukubera imibereho reka mabwire yuko abantu bose ntibabayeho bakora ibyangwa babeho ahubwo hari igihe kigera iyo mibereho ukayihindura ugatangira ubundi buzima burashoboka rero nagira ngo rero ntwitwaze imibereho kuko imibereho ntiyatuma utanesha utagomba kugira agomba kugira munyamara dutangire ndaza kuvuga ingingo zigera muri ebyiri z'ingenzi kandi zingingo ngizigera ebyiri mu zingenzi ziraza kudufasha mu kunesha icyaha how to overcome sin muyandi magambo nta excuse nimwe y'icyana kimwe twakizeho ariko ndashaka gusobanura ijambo ryitwa rwose ryuzuyemo rikwiriye ryuzuye ryose ryadufasha kwa ngo umutsi ubuhoke aho uri mu izina rya Yesu ijambo ninde muntu ushaka kuboka ku cyaha nibyo bintu bibiri bikomeye kuri byagufasha kuboka icyambere ndashaka kongera kwibutsa yuko yongeye gusubira inyuma ukibuka aho icyaha cyaneshejwe aho icyaha cyatsindiwe aho icyaha cyarangiriye uwo mwanya uri mu butsinzi bwo kugira ngo uve muri ubwo buzima bw'icyaha runaka ubayemo ndabakoreza aya makuru meza ndashaka kukubwira yuko buri iyo dusubiye inyuma tugasubira ku gikorwa cy'umusaraba wa Kristo ukongera ugatekereza umusoro wa Kristo ugatekereza ibyabayeho buriya ni imbaraga z'Imana zigufasha kugira ngo ubohoke ku cyaha runaka cyane kikubaza impamvu imwe ituma uyu munsi wa none ibyaha bitari kunesheka impamvu ituma ibyaha ino munsi wa none bifite imbaraga bigenda bituganza nuko tutongera kwibuka ngo ariko iki cyaha kinganza hajya cyatsindiwe hehe iki cyaha kinganza hajya buriya hajya muri mu yandi magambo iki cyaha kijya kurangira cyarangire hehe nagira ngo ngubwire ngo umuntu unesha icyaha uko cyakimeze kose ni umuntu ongera kwibuka aho icyaha cyatsindiwe nagira ngo rwose mwanya wa none gufata uyu mwanya twongere usubire ku musaraba iyo tugaruye umusaraba mu buzima bwacu iyo tugaruye amakuru y'umusaraba mu buzima bwacu icyaha icyo cyose kiranesha kuko cyo kirabizaho cyatsindiwe reka nkubwire yuko twica ahangaha kabone nubwo kikubase kabone nubwo ngo kirakurembeje icyaha kimaze imyaka 2000 iri jambo ndarikunda cyane irenga cyaratsinzwe mu izina rya Yesu mbese urimo urarwana n'icyamaze gutsindwa urimo urarwana n'icyamaze gukubitwa hasi ni wongera gusubira ku magambo y'umusaraba ndagwenda uyu mugi nabikubwire abantu bajyagira n'ibintu bya discipline akavuga ngo uwami no discipline nabonye abantu barahira akavuga ngo Imana umbabarire iki cyane ngisubira mu gose rushaka kuzananyice abantu bajya bavuga ibintu bikomeye bati ngiye rwose icyaha uwama reka mbwire Imana yuko rwose cyagicitseho yo hano muti hano mwete wanyimura ahantu atameze nka gucya wanyimura mwindi karitse ndagira mbabwire yuko wakirahira wakituka wakigira gute
zaburi wakimuka muri karitse na abanyabyaha ntuzabahunga barari bazagumya no kwiyongera ibyaha bizagumya kwiyongera abambaye ubusa bazagumya kwambara ubusa abibazagumya kwiba ariko ibyo byose ntago ariyo tuma tunesha icyaha ibanga ryo kunesha icyaha no kwibuka w'icyaha cyatsindiwe ku musoro wa Kristo muri nyamerere ndasoma magambo atari menshi make cyane ariko yangugaruye ku musaraba impamvu umubona ibyaha bidukanga impamvu ubona ibyaha bitugora nuko tajya tugaruka ku magambo twonye tugaruke ku ijambo ry'umusaraba turecyo cyakose mu yandi magambo hari ikintu kiri kugukanga kandi kimaze imyaka 2000 cyararangiye abantu njya nigisha amagambo ngo nakuyavuga abantu njya ngurikira bicu barabizi njya ntanga urugero kuri match njya ntanga urugero kuri match tujya turanye nubona abanye imipira arongera afungura hijya no hino hari igihe ureba match kuri televiziyo kuri ekran handitse ngo match in live ni on direct ngira ngo byo turabizi cyane bakanavuga n'amasaha iyo match akenshi uyireba uyireba ufite ubwoba uyireba ikipe ya ufana wumva yatsinda rimwe na rimwe abantu bagangayika iyo match on direct cyangwa live iyo mwanya iyo match buri gihe wumva iyo match igukanga kuvuri muri kanga wamanga muri rangira hari n'abantu ugira hari n'abantu zamura za imperitasyon zikazamuka hano yaje muri za pressure kubera match irimo iraba kubera ufana muri ufana ariko buriya nta kintu kineza kuva match ifirimbi bivuze ikavuga ngo ikavuga umupira ukarangira ukavuga ngo ya match iratsinzitse ya match turayitsinze mu gaserebura rero abajya kurikira muri ndashaka gukoresha umuntu ubyo kwamuze kumva amagambo turuganira nyuma y'igihe rero hari igihe ya match bayigarura kuri televiziyo iyo match nibikitwa live cyangwa on direct iyo match bayitwa ngo barimo rakora icyo bita ni broadcasting barimo barayigarura ni match yarangiye kuri ekran usangatse ngo ni broadcasting mbese ni match yarangiye ariko bagaruyemo hanyuma abandi bakayita ngo ni nguri ngo ntagukiri on direct iri mbese ni match yarangiye turimo turareba wanyuma iyo match urimo urareba hari amagambo birabaho uwarebye iyo match akamenya amakuru ya match ya mbere yuko yarangiye kabone nubwo ari kurekra ari mara ya match avuga ngo iyi match resulta finale yayo ndayise ukayirevuga ngo iyi match uko birigenda kose resulta finale yayo awiri burangirire iyi match nzi ukuri busoze nzi uko uko byagenda kose kabone nubwo igaro nyuma y'ukwezi iyo match ni gutera ubwoba kuko ufite amakuru nyayo yuko iyo game it was over ni icyo urimo urareba ni ikintu cyarangiye nubwo nabagitsina nubwo nakubita ku ipoto ibyo bikomeye ariko hari undi muntu wakabiri ufite ugira ingorane mumurikire amagambo turi batangana n'umwanya wa none hari undi muntu wakabiri ugira ingorane umuntu utararebye ya match ntamenye ko ari broadcasting ibyo yasubiramo yarareba iyo match ayireba atitira ayireba afite ubwoba ayireba yikanga n'igihe kujyana rimwe ndeba match yarangiye nta bikurikiranye cyane abantu bose baranseka bakajya bati ibirimo ni ibiki ko iyi match yarangiye ariko amakuru meza ni umuntu uyu match azi ko yarangiye reka muntangaze ayo makuru meza aya makuru meza nkubwira nuko imeze imyaka 2000 irarangiye icyaha gitsinzwe live gikubiswe hasi ku musaraba turaza kubisubiramo neza mu magambo y'Imana turi busome imyaka 2000 umusaraba Yesu Kristo agigorogota akabambwa azira ibyaha byacu icyo ubutsinzi bwarabonetse nibwo ngo byose birarangiye urubura rw'icyaha rucitse intege rukubiswe hasi kuva umunsi twebwe abamenye amakuru musaraba abayakurikira neza y'icyaha kije tugikora nka iri broadcasting ni match yigaruyemo ni icyaha kigarutsemo rero ni icyaha kije kikaza kingana kije turabona ngo wacyaha ukusa kose uko ukomeye kose waratsinzwe ku musaraba rero dufite amahirwe akomeye yuko nubwo ibyaha uyu munsi bishaka kuganza wongera guhura icyango ntiwahanganza kuko aho watsindiwe naho wakubitiwe ku musaraba naho warangiriye turashima Imana yuko haneshitse nagira mabwire impamvu nkuru umusaraba mabwire rwose ntugire ubwoba ndagira ubwire ko ibyiringiro by'umusaraba ijambo rivuga ngo ijambo ry'umusaraba kwarimbuka ngo nubupfu it's a foolishness ni ibintu by'ubugogi ni ibintu utakumva ntago wabwira umukobwa indaya yananiwe kuva ku muhanda ngo wibwira ngo umusaraba wakuvana ku muhanda ukakugira umugore ntago wabwira umuntu urumogi rwishe unkurikiye ngo umubwire ngo umusaraba wa Kristo wakuvana ku rumogi ntago wabwira umujura umaze gufunga igihe kirekire wafunzwe wabaye magereza atandukanye umubwire ngo bujya hari imbaraga z'umusaraba zakuvana mu cyaha runaka ntago wabwira umuntu ukubwira ngo kwikirisha kwarananiye ngo umubwire ngo ku musaraba mujya hari imbaraga iyo giti cyari kimanitse kigorogota havuga ngo bujya ubutsinzi burahari bw'icya nagira ngo utangariza amakuru yuko unkuriki uri we wese nkubwira ngo bujya ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka itsifushine sabatazi bya abataramenye ukuri ku ijambo ry'Imana ababibona nk'inkuru babona ibitandukanye babona ari igiti gusa ariko twebwe abizera ijambo rikunda ngo twebwe abizera ngo ijambo ry'Imana ngo ni ngo nako umusaraba wa Kristo ngo ni imbaraga z'Imana ihesha ubizera wese gukizwa nagira ngo bivuge cyane bikomeze buriya twebwe twongeye kwibuka umusaraba twibuka imbaraga zo kunesha kwica
muranyemerera ndavuga ibintu bike kuko nitutagaruka ku musaraba ibyaha bizatunesha mwari muzi impamvu abarokore bari mu hananyeganyizwa bari muzi impamvu ibyaha biturembeje nuko tutari twagaruka on the cross bese nitwari twagaruka umusaraba muzima bwacu ndashifuza ko twongera gukoreka amagambo y'umusaraba wa Kristo twongera twaririmba twabwiriza tukasengeramo tukayatoma nk'ibyiryo byacu uwo musini uwo muri ngo nzira atagusa ngo nzira to musaraba wa Kristo ni imbaraga rero umuntu wese nimujye kurwana ibindi bikomeye byo hijya no hino ongera ugaruka umusaraba wa Kristo buri giye wibutse umusaraba wa umuri nakuri igitabo abajya bakurikira igitabo cyo mugenzi arajya gusoma cyane the journey igitabo cya mu Kristo n'akita cya mu Kristo babyita mutandukanye ariko rwo ngo umu Kristo ngo akirabuko ngo akireba ku musaraba nako hano heza cyane ngo umutwaro w'umuriho umurembeje ngo araduhotse ngo wikubita hasi ngo uratsindwa undi murembye arimba w'indirimo 151 aravuga ngo ndagira ngo ari ibyiringiro y'umusaraba ngo ndimo ndagenda mu rugendo ngo mbona ngo imbere yanjye umworera ngo nkabona ngo numuntu wayikuzime ngo byakumuriho ngo bishaka kunyatsamira ngo bintware ngo nyamara imbere gatoya ngo nyamara hafi yawo ngo ari umusaraba wa Kristo ngo uteze amaboko ngo ngize ntagwayo buri gihe turebye umusaraba ndabaheze zimbaraga umusaraba unesha cyamwe izina rya Yesu umusaraba twongiye kuwizera umusaraba twongiye kuhamya umusaraba twongiye kugira ibyiringiro byacu ndabahamiriza neza yuko umusaraba wa Kristo ari ibyiringiro by'abizera kandi impamvu ari ibyiringiro mace y'icyaha yo gutsindwa kw'icyaha gukubitwa kw'icyaha gucirwa ite kw'icyaha ndamenyesha yuko umusaraba warabirangije nagira ngo mbisobanure gutya muri aya magambo mvuga impamvu imwe nyankunda umusaraba wa Kristo nkagiramo ibyiringiro nagira ngo ugire amagambo y'umusaraba wa Kristo ibyiringiro biguha imbaraga zinesha ibyaha mu gihe cya none n'ukuri umukristo tagaruka ku musaraba bavandimwe mu nkurikiye hose aho uri hose iyisho ni nziza ari amatopic meza ari hari abantu bazi kurimba neza hari ibintu by'Imana biryoshye hari ibintu turimo ariko nitutagaruka ku musaraba icyakiza kugumya kuganza aho uzamo n'ibyaha uzamenye yuko imbaraga z'umusaraba nta ziyaraho ngaho zimutse zagiye ni aho uzabona icyaha uzamenye ukabona abantu bibereye bitandukanye si indirimbo turimba ziduha kunesha ibyaha si ibindi bidubasha gukyanuka ngo keretse kwizera Yesu Kristo ukizera igikorwa cye cyo kumusaraba hajya ntangaza rero abakwendo bakari umurongo wa abakwendo bakari cyo cya gatanu umurongo waho uneza cyane wa 21 haravuga ngo kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye muri we duhinduke kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Mereka mbwira ibintu. Yo giye reka mbwira impamvu umusaraba ari byiringiro byo kunesha icyaha. Yuhereye kuri ku gihe cyo muri Eden. Ukareba amakuru ya Adamu na Eva. Aya makuru kakurikira ugakurikira amakuru yakurikiyeho. Ndetse n'uyu mutsi wa none. Uzaje nusange abandi bantu bose uburyo banesha icyaha. Nuko bahana umunyabyaha icyaha kigasigara iyo ujya gukurikira baravuga ngo umuntu ashinjwa ibi byaha runaka yakoze ugakurikira ujye no mu manza ahantu ujya mu manza hose yatandukanye ugasanga ahantu handitse ngo dore umuntu yakoze ibyaha n'ingi bakamusomera bajya kumusomera mu bigitangaje aho kugira ngo bafunge icyaha bagafunga umunyabyaha buriya ni ku isi yubatse baravuga ati muzakurikira ukuntu mu rubanza bavuga bisobanura bavuga ngo uyu muntu arashinjwa ibyaha runaka uyu muntu yakoze ibyaha runaka ibyaha bakabivuga bamara kwivuga umuntu bakamucira urubanza bakavuga ngo rero dukurikije ibyaha wakoze wejya muri gereza ndabwiza ukuri nta gereza nimwe mwisi rafunga icyaha nibaho niyo mpamvu habaho amagereza ahana abanyabyaha ahana abanyabyaha ariko nta magereza nta nkiko zihana ibyaha ku isi yose nta rukiko na rumwe ruhana icyaha iyo habonetse ibyaha ahantu abanyabyaha icyaha kigasigara ngaya makuru yabaye no muri Eden buriya muri Edeni ntihanwe icyaha muri Edeni hanwe umunyacyaha mu yandi magambo wahanwe neva na Adamu basorwa muri Edeni ariko icyaha barakijyana kinagenda kijya mu bana babo kinanakomeza ariko ntashimwe Imana se w'umwami wacu Yesu Kristo wayitegereje asanga dukeneye urukiko rw'umwihariko urukiko rw'umusaraba nagira mu rukurikire neza urukiko rw'umusaraba rutahanye umunyacyaha urukiko rw'umusaraba rwahanye icyaha ngaya makuru y'umusaraba niho honyine nabonye abantu bafunga bakabakatira imyaka 20 akavamo bamureza ubujura bwacya mu gitoro kimurekura akajya kwibana none nabonye umuntu ushinjwa kwica yamara gufungurwa akongera akajya kwica rero nuko mvuga ngo iki bafunze umunyabyaha ariko
ntibafunze icyaha ariko Imana ishimwe yuko umusaraba wa Kristo niyo mpamvu ari ibyiringiro byacu cyakuvuga aha ngaho ngo twongere ku musaraba bizaduha imbaraga zinesha ibya mu gihe cya none ni ukuri mukunde indirimbo z'umusaraba muririmbe indirimbo z'umusaraba mwumve amagambo y'umusaraba mukuri ikinyigisho z'umusaraba amagambo yose yacabe amagambo y'umusaraba mu izina rya Yesu aho niyo imbaraga zitubohora rero nagira ababwire yuko ibyiringiro by'umusaraba nuko niyo honyine icyaha gikubitwa kigatsindwa hagasigara umunyacyaha utakibagaho gukiranuka bivuga ngo wigeze utigeze kuba icyaha ngo Imana yamuhinduye icyaha ngo twebwe dindira gukiranuka kw'Imana murebe ukuntu murebe ibintu bitangaje umusaraba duha imbaraga zikomeye umusaraba ubundi ni ngiye wagombaga gupfa mu buryo busanzwe ariko umusaraba uhana Kristo uhana icyaha hanyuma usiga njyewe utsigira umwambaro witwa gukiranuka mu izina rya Yesu nagira ngo nabwire yuko izi ni imbaraga mu mwanya munini twavuga tugasobanura ariko mureke dusubire ku musaraba wa Kristo mureke dusubire muri ibyiringiro by'umusaraba wa Kristo mureke abajene bankurikiye abamama bankurikiye papa bankurikiye aho uri hose fata bibiliya fata uburyo bwose butandukanye fata uburyo bwose wakora inyigisho ugenda ushakisha inyigisho na abantu benshi mukurikiza za YouTube mukujya kuma mukurikira bitandukanye ukore za research ku ijambo ry'umusaraba uko wumva amagambo y'umusaraba ni imbaraga zibatura ni imbaraga zikukiza mu izina rya Yesu nagira ngo rero nagira ngo ubwire yuko mu mbaraga z'umusaraba nabonye icyagihunga iyo tuvuze n'imbaraga z'umusaraba imirimo ya Satani no gutsikuko niyo yatsindiwe niyo yakubitiwe hasi niyo yanyagiwe niyo yavuze ngo amusiga nta butware nta bushobozi ngo amwivuga hejuru ku umusaraba ngo yivuga hejuru ku umusaraba ngo avuga ubutsinzi bwe ngo avuga ubutsinzi bwa Kristo arangiye ngo amwivuga hejuru aravuga ngo uratsinzwe Satani uratsinzwe wacyahawe nagiye ngo usubire imbaraga zongera zikubake zongera zigushoboze zongera zigusigemo ikizere mu izina rya Yesu rero iyo ni iri banga jambere utekereza ute ku musaraba wa Kristo ufata umwanya ute kumva amagambo meza y'ibyiringiro y'igorogota ugifata umwanya ute kutekereza ku magambo y'ibyiringiro yo mu ijambo ry'Imana avuga nanone icyo yakore ku musaraba uwagira ku celebrating ite mu buzima bwawe uyugira the time ya celebration yo kwizihiza yo guselebra yo kwizihiza icyo Yesu yakoze ku musaraba njya mbona abantu bakurikira amamatch nawe uyu munsi nakoresheje iyo terme cyane nabonye abantu bakurikira amamatch bajya bizihirwa bakazamura amabendera icyo bita ngo guselebrate bagasegura celebration bakizihirwa kuko igitego cinjiye ariko natwe tujya tugiye celebrating ku musaraba wa Kristo tuvuye ngo Yesu shimwe kuko icyatanishijwe nubwo uyu munsi ubukibona muzima bwawe ongera kimwe ngo waratsinzwe muri ibintu byose ni mukwizera yongeye guteza amakuru umusaraba icyaha ugitsinda mukwizera najya ngo gisubiremo icyaha ugitsinda mukwizera atari mu mbaraga ndagira ngo nongeye gusubira ibyo bivenese iyo twumva amagambo y'umusaraba iyo twumva ibyo Yesu yakoze iyo twumva igikorwa cyo kuneshwa kw'icya muzima bwacu iyo twibuka ibyo Yesu yakoze ko ngo icyaha kitongera kutugiraho imbaraga iyo twibuka ko Yesu yivuze hejuru abanyabutwe n'abanyamushobozi arabanyaga kubwo umusaraba icyo gihe ntabwo wongera kunesha icyaha kubwo imbaraga n'agatuza aho kunesha icyaha bwo kwizera kuva ngo rero uyu musaraba nize ufite imbaraga zo kutasa ibingibi ibikomeye ibyo mbona bitashoboka uyu musaraba ushoboye mu izina rya Yesu nagira ngo rero mwe munkurikiye inshuti zanjye zo kwiza buri nshya n'abandi bose bazumva izi nshuti n'abandi zose bisharinge birashoboka ku mbaraga z'umusaraba yuko icyaha runaka gitsindwa ku buzima bwawe birashoboka yuko icyaha gihinduka amateka ntiwongere no kukibuka izi mbaraga zirahari ku muguzi w'umusaraba wa Kristo zirahari hari umurembyo aravuga ngo hari imbaraga z'igitangaza ngo mu maraso ya Yesu ku bw'umusaraba wa Kristo hari imbaraga zidasanzwe ntarabona imbaraga zitashoborwa n'undi muntu wese imbaraga za Kristo izashoboka mu izina rya Yesu hariho amakomisiyo menshi hariho ibigo byinshi hariho amasisiteme menshi yo ku isi yo kurwanya abanyabyaha ariko amabwiriza ukuri baba barwanya bagira gute ibya biriyongere wakubwira amafaranga wakubwira za investment abantu bari gukora barwanya ibiyobyabwenge wakubwira za investment isi za UN ziri gukora zirwanya abajura zirwanya corruption zirwanya itandukanye reka amabwire hejuru y'ibyo byose tubona isi gerageza kandi byiza hejuru y'ibyo polisi yagerageza hejuru y'ibyo leta yagerageza hejuru y'imiryango mpuzamahanga yagerageza hejuru y'ibyo za interpol zagerageza ndashaka kugura hejuru y'uko yabyo hari inkuru nziza y'umusaraba wa Kristo hari amaraso ya Kristo amenetse ku ngwa kwezi rero ntiwiyesikize aho icyaha kimaze iminsi ngo akivurwa usemo biravuga ngo naho ibyaha byacu byatukura bigatukura bigandura bigasa gute ngo ashobora kubindura umwezi bigasa
na shereje birashoboka rero rero nyejuri izindi imbaraga zakunaniye hejuri byakunaniye abantu bya byitandukanye hari byo kuri social media ama pornography bitandukanye kuri gwa rero byinshi bitandukanye ibintu biri by'ibya byinshi hari isimira producer bya ariko makuru meza dufite nuko igorogota ku musaraba birashoboka reka mubwire subira ku musaraba go back to the cross uri wowe sikushoboka byose icyaha ni uburetwa ariko Yesu yarekwa ngo tukineshe tutari ku mbaraga zacu ariko muri Yesu Kristo mugari umusaraba muzima bwawe wongere gukunda makuru akubwira kuneshe ku icyaha abana kuza makuru menshi ijambo ry'Imana y'imigisha n'ibitandukanye ariko makuru yo kuneshe ku icyaha nayo mabwire yuko ayo makuru dukeneye kongera kuyavoma igorogota tukanezenerwa tukayishimana tukaririmbiramo mu izina rya Yesu tukavuga ibitsinzi yabayemo njya numva ni zimwe na zimwe njya numva indirimbo zimwe na zimwe zivuga kuri zivuga igorogota zikavuga bakazini bacyane bakavuga gorogota hari zivuga karivari bakarimba karivari ikibazo samazina ya karivari ikibazo si gorogota ikibazo nicyo Yesu yatsindiye nicyo ashoye mu izina ryaje Yesu abagire Yesu abakomeje ndakomeje ni cyakabiri kuko turimo turagerageza kuyo ngo tubyegeranye kandi ndabizi ko izicyo tuzakomeza kuzivuga uko imaze yindushoboza tubishoboza reka mvuge icyakabiri icyamene nongere isirimo kunesheka ku icyamuzima bwawe nukongera gusubira ku musaraba ukibuka ibyo Yesu yakoreye kandi ukongera gusubira mu makuru meza y'igorogota amakuru meza avuga ibya Yesu avuga kubohora ku icyaha nuko birashoboka wongere usubira wongere kuyakunda wongere kuyanesheshe icyaha kurenzaho ngaho wo icyaki kurembeje hagara muri amagambo meza hari byiringiro yuko utageze kumenya icyaha yahindutse icyaha kugira ngo twebwe duhinduke gukenuka kw'Imana icyaki tuveho kibambwe ariko twe dusigare turabaho batutse kandi turi mu gukenuka kw'Imana birashoboka n'uyu munsi imbaraga z'umusaza cyariho n'ubuzi cyazakora sizacyanye ugikizwa n'uyu munsi zakugendera uri mu nzu ya wicaye ugenda uri mu kazi kawe uraho ngahuri uratuye uri mu ishuri uyu munsi imbaraga z'umusaza zakugendera turimo turaganira nuna zigakuri muri bitangaza icyakabiri nashaka kukivugaho niki cyakabiri cyatuma tunesha icyamuzima bwacu iki kintu ndakivuga kuko iki ni hishurikirwa kuri njyewe hari ibintu arivuga ariko iri ni hishurikirwa by'umwihariko Imana yabishuriye nagize ka ikomeye y'umuntu umwaje kundeba muvuge kubera dukurikirwa n'abantu benshi sivuga amazina uwo muntu aza kundeba arambwira ati sengera icyaha runaka cyaranariye kandi yarababaye ndamusengera natura yatuye aragenda mara amezi atatu nyuma y'amezi atatu aragaruka arambwira ngo cyacyaha cyagarutse kandi rwose arawininga kuko icyo giheza yaranarize ibintu byose n'ibintu byose nimugira na strategy byandi tubwira abantu genda uhunga ibi nibi genda ntuzongere kugira gucyano ugende tumugira ibintu byose bishoboka umuntu agaruka bwa kabiri ndamusengera nyuma y'amezi arongera kuri cyano none agikora mu buryo bunakabije hanyuma siwanjye arambwira narindi arambwira ati biragaragara yuko rero nubwo wamfashije ariko iki cyaha ntabwo gikira twaragisengeye nkamubwira imitsi yo kwiriza nkamubwira gusoma amagambo y'Imana bira icyakiranga nicaye nanjye mfite agahinda Imana irangenderera ima form nabyita nka formire kamikoje formire mu mwuka kandi yo formire wo nkurikije ngiye kubwira mu mwanya wanjye wagufasha nkuko mvuze yuko umusaraba ufite imbaraga zo kunesha icyaha ndashaka kugira icyaka rugifite imbaraga zo kunesha icyaha mu izina rya Yesu Imana iranganiza imbwira ibintu mbere byarangoye kubyumva ariko nza kubyumva from ukwima uko nagenganizwe irambwira ngo Samuel nawe usengera umuntu nagira nkubwira imbaraga zituma icyaha kinesheka numva form ivuga ngo hafi y'Imana kure y'icyaha kure y'Imana hafi icyaha muyandi magambo nza kubireba nza kure ni umuntu abwira ngo ubundi Imana iri mu ruhande rumwe n'icyaha ntibyenye na kw'Imana ntitura n'icyaha ariko njyewe amahirwe yo kunesha icyaha n'ukwegera Imana kuko uko negera distance negera Imana means yuko icyaha kiri kujya kure uko kandi ngenda negera hijya mva ku Imana niko nimo nagiye natsatira icyaha rero ndashaka kugusobanura bitanagoranye rwose buri umuntu unesha icyaha ni umuntu wamenye ngo hafi y'Imana ni kure y'icyaha kure y'Imana uko ugenda ujya kure y'Imana ni hafi y'icyaha nta experience tugira yo kunesha ibyaha si imyaka maze mu gakiza si uko maze bitandukanye si uko nzi n'uko icyaha gikorwa hari n'abantu bazi gusobanura uko icyaha kinjira n'uko umuntu yakirwanya ariko probleme ni position kuruta ibindi byose mbese position turimo hafi y'Imana iduha imbaraga zo kunesha icyaha
kuruta position turimo kure y'Imana. Ndaza kukubwira neza nujya kureba n'abagabo b'Imana bagiye batsindwa mu murimo w'Imana, bagiye batsindwa atari uko batazi icyaha, atari uko batinya icyaha, abwo nuko hafi y'Imana ni kure y'icyaha, kure y'icyaha ni hafi y'Imana, ariko na kure y'Imana ni hafi y'icyaha. It's up to you position imo ituma ushobora ngo ahangane ndi hafi y'Imana hanyuma byamfasha kuba kure y'icyaha. Rero niturwana ni harano azi kurwana n'ibyaha, ngewe sindwana n'ibyaha kuko yo rwanye n'ibyaha nuko mba nabyegere, ahubwo ngewe ngwana tsunika negera hafi y'Imana. Reka nkubwire, nubona icyaha gitangiye gukura muri wowe, nubona icyaha cyatangiye kuzamuka muri wowe, nubona icyaha cyatangiye kuganza muri wowe, buriya itaho ko ngugwana icyaha iki cyaha rwose ntanwe oye wirwana n'icyaha jya hafi y'Imana. Impamvu tuzi neza nuko yuri hafi y'Imana icyaha cyanze gikunze kirahunga. Ndashaka gutanga ingero ebyiri zo muri Bibiliya twegera konse kugira umwanya wo kuyango tuze gusoza ndetse tunagiye nibazo twibaza bimwe ku magambo tuganiriye. Ndashaka gusura mu bintu, ndashaka gutanga ingero ebyiri zo muri Bibiliya zagufasha umviri hamwe. Dawidi biravuga ngo yari afite umutima nk'Imana ishaka. Dawidi was a great man, yari umukozi w'Imana w'Isirayeli. Nanakubwira yuko biravuga ngo Dawidi yakoze iby'Imana ishaka mu gihe cye, ariko Dawidi yari yarabwiye ngo hafi y'Imana niyo mahirwe yawe. Dawidi ntacyaha urexonere kuri cyo, buriya mu mbwiza ukuri ntacyaha wasonewe, ngira ngo n'ugusonerwa ntacyaha wasonerwe na kimwe kibaho, ntacyo wabona ntacyo, ibyaha byose turi exposed kuri byo, ariko amahirwe nuko hafi y'Imana haba kure y'icyaha. Nagira ngo ntangure uze kurumva neza Dawidi, buriya muzasoma nyarara muri ngo Dawidi bajya kurwana ngo igihe abami batabaraga ngo Dawidi ngo yohereza ingabo n'ibandi bose ngo Dawidi yisigarira i Yerusalemu iwe. Muzi icyo byavuga, uriya mwaka wo gutabara ni umwaka bajyanaga n'isano ku isezerano. Isano ku isezerano it was means yasobanuraga presence y'Imana mu bantu bayo, God's presence. Ahantu hose habaga isano ku isezerano uko babaga bayiri hafi habaga ari ubutsinzi no kunesha. Iyo bajyaga kurwana rero bajyanaga isano ku isezerano bakajya kugaruza imisozi yatwawe n'abanzi babo, bakajya byari igihe cyo kongera kugaruza ibyabo. Dawidi yajyagayo mu buryo busanzwe, ariko umwaka umwe Dawidi arasibira isanduku imujya kure y'Imana hafi y'icyaha. Najya mu mahame neza, isanduku imugiye kure Dawidi already yari yamaze kugera kure y'Imana, nubwo akiri mu nzu, nubwo akitwa umwami, nubwo akitwa pastor, nubwo akitwa umudiyakoni, nubwo akitwa umuririmbyi, already iyo wagiye kure y'Imana, iyo wagiye kuri ibihe byiza byo gusenga, iyo wagiye kuri ibihe byiza by'ijambo ry'Imana, iyo wagiye kuri ibihe byiza by'amateraniro, nza abantu benshi bavuga ngo nzasura amateraniro 2021, iyo wagiye kuri izi nyigisho zica kuri YouTube ukajya mu bindi bitandukanye, already formire yabaye kure y'Imana hafi y'icyaha. Buriya nujya ubona ukabona urimo uragenda utakaza ibihe byawe n'Imana, yenda wagira ngo umugore wo gusenga ntugisenge, jya uvuga ngo karabaye hafi kure y'Imana hafi y'icyaha. Buriya nta mu specialist wo kurwanya icyaha ubaho, nta expert wo kurwanya icyaha ubaho. Ndabonye abantu bahanura mu gitondo bakajya gusambana, nabonye abantu baririmba abantu bagakira indwara, uwo mwanya bakimara kuririmba bakiba amaturo mu giseke. Umva, nabuze umwe expert w'icyaha, umuntu uvuga ngo njyewe ibyaha ndabishoboye nemetrije. Nabonye abantu bambara amakanzu rwose bakageza ku maguru bagafunga neza, ntabwo nanjye nkunda, nanjye simva ko nashyikiye kwikwiza n'ibyiza. Nabonye abantu bitwikira bakifunga n'amaboko afunga, yewe agasigaza barebera amaso, ariko imyenda ntiyanesha icyaha. Hafi y'Imana kure y'icyaha, uri kure y'Imana uko byagenda kose, nushaka ubuzi kuvuga za mina uzi kubigenda neza, nushaka gukorera ibibiri nushaka kuyisegure, kure y'Imana ni hafi y'icyaha. Dawidi muri experience ye, Dawidi mu buhamya afite bukomeye, Dawidi guhamirizwa n'Imana mu byo nari numva bukomeye. Dawidi birangira ngo umunsi ko yaragiye kure y'Imana, ngo ijambo rya mbere ngo yararyamye ngo araruhuka ngo ntago ndi bugende, abandi bajya ku rugamba muriuka yuko ahamagara umugaragu mwe ngaruka umugaragu mwe ngo sinararanga isanduku y'Imana iri mu rugerero iri kurwanya. Nagira ngo mbwize kuri Dawidi yakoze ibintu bikomeye mu ijoro rimwe bitangaje, ijambo rya mbere Dawidi ngo yiriwe yijyamye umunebwe, ariko ntibajya ngo nibisanzwe, ariko kwirirwa ajyamye ntazi yuko isanduku iri kure y'Imana hafi y'icyaha. Kabiri, Dawidi ngo aribambura aratembere, mwumve kuba kure y'Imana. N'ubundi rya karitsiye Dawidi niyo yari atuyemo, ariko icyo ushobora gutura muri karitsiye, ikibazo ni hafi y'Imana kure y'icyaha.
ngo Dawidi agiye kubona ngo umugore nguri muroga ubundi hari abagore barogaga n'ubundi baroga reka ngire hanwa ngo yewe ngo nabonye imyenda ndacumura nabonye wambaye ubusa ndacumura nabonye hari nabonye umva n'ubundi barahahora ikituma utababona nuko hafi y'Imana ni kuri cha n'ubundi aboga baroga buri munsi barahora bamuka uri aboga buri munsi baba bahari ntago abo buza koga baroga barahora bese ibyabira hora ko icyatumye Dawidi agira masabire nuko kure y'Imana haficha gatatu ngo ashyiraho n'abakomisiyoneri babana muri na kashi buri byaro bagatsindwa ibya byaje bagira ngo n'ibindi bindi na kashi zanyira kuri bwa ati ntaho zo kwa runaka abanku bitsoresora mwati turamuzi rwose uri amugore bamwidentita mu makuru bajya kumunekera hafi cyaha kure y'Imana kabaye aho nundi baragana Dawidi ngo aramuzanya ngo aramusambanya afata ku ngufu ko nago nta negotiation namo yari viore ibone umuntu umwe Dawidi ngo arangiza namuteye inda Dawidi nuko byarangiye arangiza mwumve kure y'Imana arangiza ngo atangira no gumbagara nuri ku rugamba arambwira ngo ngwino ujyama n'umugore birangira anamwicishije Dawidi akora ibya kwiza Imana ngo ibya wakoze buri muri mukurikira story ya Dawidi nabwo birazira nkuru zose zakurikiye Dawidi avica amaraso ngo uguvisha amaraso urugo rwe ruzahoramo ibi ngibi bamfashe gatoyi mwari muziko viore Dawidi yakoze yagiye kure y'Imana ari yakomeje mujyango we abana biba viore bakora viore nuko cyanjye nta za media zabagaho ariko baravuze ati turabamenyesha ko umwana wa president Dawidi umuhungu amunone yafashe mushikiwe tamara ubiye kuri media akura mujya mvuma makuru akwirana kuri za BBC kuri za Aljazeera ubu niyo nkuru ibigomba kuvuga araziriki kure y'Imana haficha cyutse umusaraba muve mu bintu byaza formule nyinshi mureka tugaruka fi Imana umwanya ntakaza nari kumwe n'Imana umwa igihe nta Imana mu gusenga mu ijambo ry'Imana mu guterana mu kumva makuru mu gukurikira mu kumva bese ingenga y'ibitekerezo bintu by'Imana ikanyamo mba ndi kujya kure y'Imana kandi kure y'Imana icyakiraza njye nduvana kugira ngo kwiriza kama ngo nese kwiriza ngo umva ntabwo ari cyo kwiriza ni ikibazo cyo kwegera Imana ntabwo ari ikibazo cy'isano waretse ikibazo cyo kwegera Imana njye mbona ngo njye ntabwo naransenga ntabwo najya gusengera naha umva nushaka gusengera aho ushaka ariko uze bikuzane hafi Imana nugirirwa amahirwe yo kuba hafi Imana buryo ubonesheje icyaha nugirirwa ibyago bidasanzwe byo kuba kure y'Imana buriya uburi hafi y'icyaha nagira babwire yuko rero buriya twese twegera Imana twese dusatira Imana iyo twese turi hafi Imana iyo twese twegere hafi Imana mbabwiza ukuri icyaha kiranesheka automatic informe wigerageze mu buzima bwawe tangira none wari uri ko mu magambo y'amagambo kuko ariko amagambo aracika mbona mvuga nabi ayo magambo urashaka mifata umwanya w'Imana igihe uha Imana niwicuza igihe uha Imana n'uyu mwanya ndahanga ndimo ndavuga ahangaha ni amahirwe Imana ibaye inzigamye nujyo ni mani kurinde muri kora nujyo ni mani kurinde atarukanye nujyo ni atarukanye jogirirwa aya mahirwe ngo aya mahirwe nanye ngiriwe aya mahirwe adasanzwe aya mahirwe kuba hafi Imana nkaba kure gicyaha na mahirwe ntabwo nuko uvuga nujyo umva disa aho bari aho basenga nujyo umva baririmba nujyo umva begera Imana ubu ni mu bantu bakuru ngo abantu baraguye muri minsi nta kindi kibaho nuko bya bintu byagutungaga za niba tureza mu gitondo bya bintu by'umugoro bitanuka ibiro byose ni birinda ubuzima bwacu ni protection manage kiramo ngo tube kure y'icyane ni protection yo gutuma icyagitsindwa icyane cyari cyatsindwa umuntu akikizezeragiraho akikizungurukaho icyaburi munsi gitsindwa ku buzima bwawe murewe uyu Dawidi iyi ntwari twavuze murewe uyu Dawidi Imana umuntu yirase murewe uyu Dawidi Imana yavuze kongera kuvuga ngo ariko niba byarabaye kuri we ngewe ndi na expert Petro yicanye na Yesu Petro abona Yesu ahindurwa mu bantu batatu babaganaga na Yesu bari close Petro ari uwambere Petro abona ibitangaza Petro abona Yesu ibintu byose arabireba umunsi umwe Petro abwira Yesu ngo nakuvuga nkajya he ko afite amagambo y'ubugingo Petro Yesu amumusana mwe ngo Petro nkubwije ukuri kuri wowe niho nzubaka itorero Petro yari umugabo w'amasezerano ariko ushaka kubwira ko wa mugabo w'amasezerano wabaragenanye n'Yesu imyaka ingahe i principe yitwa hafi Imana kuri icyaha nukuri wongere wibuke izagufasha mu buzima bwawe izi nyisho zose tukeneye kongera kubwira abantu nta muntu nta kiganza cy'umuntu kikuvana mu cyape nta muntu kubwira ngo ubusamanye ni karande nta bya karande babira kubwira ni byiza ibyo natwe turabiza ari kugikomeye uri hehe uri hafi Imana uzi ko Petro Yesu abone rugamba ruri imbere nagira muhurikire bakoze Imana muhurikire tuvuge tuneshe cyawe uyu munsi ujye utinya bujya yo wumva ijwi ry'umwuka wera yumva ijwi ry'Imana rigukangurira kuyegera wari wagenda mu nzira ku Imana uvuge ngo fata umwanya usenga fata ibyo byo gusenga
wari wabona igihe kimwe ukabona igihe kimwe haba igihe Imana iguforce amasengesho utaruzi impamvu yayo buriya ari amasengesho menshi Imana iguforce ibishaka kuturinda ibyago bigiye kutuba ariko kurundi ruhande ibishaka no kuturinda ibyaha bituze mu kewe Yesu ajya mu gatsemba kigetsemane arimo arareba amaso abona imbaraga zacitse Yesu atangira gusenga abwira abigisha abwira ngo mwaretse tukabana muri ijoro tugasenga Petero ntari kona Petero muri za civi Petero batwana sangi funguro gere Petero wagenanye na Yesu wicanye na Yesu wakurikiye Yesu Yesu yakoze ibitangaza ariko hafi imana dis ni kure icya Yesu ngo arasenga ngo yongere gwimbo ngo agarutsanga Petero asinziriye ubwo akarira mwe ngo Petero ndagusabye byibura nkubuko ni imana igitugira neza nsinga usabyirije byibura ma isaha imwe tubana Petero ati twabana twagira ngiye bitotsi biranyishye ngo Petero asinzira muza makuru ngo Petero yibagirwa yuko iryo joro rimwe ryo kubana n'Imana rimu protectinze bya bikomeye bimuri imbere ariko mwumve ngo Petero mu gusinzira ibyo byose ngo abyuke mu gitondo Yesu baje kumufata Petero wagenanye na Yesu wicanye na Yesu Petero ngo afata inkota Petero wumvise ubutumwa bwiza Petero wakurikiye umukristo maze imyaka ugenda na Yesu wicanye na Yesu oh ariko ntiyamenya ko cyose inkota ikibazo nuko atabaye hafi y'Imana Petero wamuseka wamugira ushaka ariko Petero ikibazo arafite ijuru agomba kwegera Imana ntiyagegere ajya kure ajya hafi cya igihe Yesu bakiza kumufata Petero ngakuramo inkota akatugutwi biriya yashakaga kwica ubu Petero abafungiye mageragere umukozi ngamukurikira makuru umukozi w'Imana wagendanye na Yesu bicaranye tugaye tujya kumusura mageragere azira gukatugutwe ahubwo amahirwe nuko dosiye sinzi uko bayirangije ariko mwimagine Petero ubutumwa bwiza bwishye wabonye Yesu bakijana kagenana muzi impamvu ijoro rimwe ryo kuba hafi Imana yaramunaniye aranza kasubutwe rero mu Kristo nkurikiye nagira ngo tuve mu bintu by'ubwiyemezi ibintu byo kumva turi abakristo bamaze igihe iki cyasi nagikora sinagira gute nyaboneka iyo tukiri wacu mwiri twadufashe cyake munini mu ntambara ariko si ntambara kurwana n'ibya ni ntambara yo kwegera Imana icyasi kujya kure ngaya amahame abiri nkwifurije gufata muno mwanya wa none ihame rya mbere ongera ugaruke ku musaraba w'imbaraga zinesha icyaha ongera ugaruke ku magambo y'igikorwa Yesu yakoze ku musaraba please ongera ugaruke ugaruke on the cross ugaruke mu maraso ya Kristo n'ukuri uko byari bimeze kose Yesu arabihindura cyakabiri tahanira ihame uvuga ngo ngiye kuba hafi y'Imana ndebe ko icyatazanishika mu izina rya Yesu n'ukuri nuba hafi y'Imana hari ibintu byinshi bitwaye umwanya social media ibintu bitandukanye business itandukanye nyaboneka wongere ko Dawidi yari intwari wongere ko Petero barabagaho Imana mwa mvuze ariko bose barangije kubera kutaba hafi y'Imana banze ari kure ubuje Imana byose guhamagara kuba hafi yayo hari jwi rwamagara kuza amaterano hari jwi rwamagara gukura ikingisho nk'izi kuma YouTube natandukanye hari jwi rwamagara gusenga hari jwi rwamagara gusoma ijambo ry'Imana hari jwi Imana mwese soma kino gitabo hari byica hari jwi rwamushaka no musenga n'ufata umwanya musenga nyaboneka ntunegije iyo jwi wipfusha umwanya ubusa guko amahirwe kuba hafi Imana it's our protection na ni twebwe birinda kuruta Imana buriya niyo mvuze ngo Imana ikura ngo munyegere na mwe gushaka kuduka Imana ho umugisha Dr. Murakoze hari ikiganiro umuntu agira ibibazo bikaba bikeya kubera ko bishize ibyo umuntu yibazaga icyo bikora dutangira hari ibyiciro by'abanyabyaha bane twabonye ndashaka kwibaza noneho muri izi ntambwe ebyiri abantu banesha mu cyaha abantu bari bara biravugwa biriho ko hari igihe ngo umuntu agira ngo akagira ihishurirwa rimubwira ngo bira bintu ntago byari ibyaha byari ikibazo cy'idini ryakabije byari ikibazo cy'ubuyobe wenda bagize uyu munsi bagize ihishurirwa ko abo bantu nabo izi nzego ebyiri bazigarukamo bigakunda kuko urumva n'andi mahitamo bagize kuko ubyanze byemeye umuntu wemera kwizana muri gereza Yesu yashyizeho ifunga icyaha nuko abishaka araje kandi nanone umuntu wemera kujya kure y'icyaha hafi y'Imana n'ubushake ariko none dufite abantu babaye determine bavuga ati no ngiyewe na nahishuriwe bo biragenda gute murakoze cyane aba bantu bavuga ngo bahishuriwe n'ingisho ziriho turimo turarwa nazo ariko nimujya kureba izi ngisho ziramara imbaraga icyabaye ku musaraba ni mujya kureba izi nyigisho zo zirakora contraire
zirakubwira ngo ziravuga ngo noneho wowe wararekura agenda n'icyakira rekurwa kiragenda mu yandi magambo ni nko kuvuga ngo Imana irananiwe iki koze iguhaye ni nko kuvuga ngo Imana irananiwe none Imana iki giye gukora ntabwo inesheje icyaha kuko igikomeye ku musaraba sukunesha umunyacyaha ahubwo igikomeye nukunesha icyaha rero nukuvuga ngo noneho barimo turimo turatakaza niba muri zo kujyana mu kugaruka ku ijambo rya mbere gitwa kugaruka ku musaraba wa Kristo tukamenya ngo habaye iki kuko ku musaraba wa Kristo nonyera mvugaho neza ikinyuranya n'izi ngisho uzumva Paul yavugaga muri autorite yiwe yavuga ngo ibinyuranye n'inyigisho irishukirwa ry'umusaraba ibinyuranye n'ibingi byose izi ngisho zose ni mfabusa ni ntacyo zimaze nta izi ngisho zose ni ibinyoma n'ico itwa ngo ngisho z'ibinyoma ndashaka kukubwiza ukuri uwunkurike wese Wonge buri wonge ukagaruka ku musaraba ikinambaza none mutewe ngo nishukirwa n'utuntu tw'uduce duce bagiye bafata ese Yesu yataza ngo neshe icyaha ubundi yari gutandukana n'abacamanza bakinoge twari kuba tujya mu nkiko zikaturengano twari kuba kiriho amategeko ya Mose sibyo ahana umunyacyaga siga icyaha ariko mu buntu bw'Imana ntago umunyabyaha ari uhanwa hanwa icyaha ahubwo umunyabyaha gatana gukenduka kw'Imana agasiga ngo wacyawe ntambara ngufitemo kunesha kwawe nta kugifite rero aba bantu icyozo bafite icyo nabifuriza ntago ijya rihishukirwa abo nukongera gukora kugizangisho zitwa buri reka navuga gucya na zaburi icyo turayifuriza buri nta bubyutse zabona mu byutse nagiye nsoma gose waho atari ubyutse bw'imodoka n'amazu n'ibitangaza n'ibitandukanye ubyutse nyabwo real revival abantu zayisoma yose ni igihe abantu bavuga ngo bring back the cross mugwari umusara wa Kristo abantu hagiye bubyuka abantu bagahimbuka bakongera kubiye byiza ni abantu bagarura umusaraba wa Kristo mu buzima bwabo ikongera kuba inyigisho ukaba intero yacu ukaba indirimbo zacu ukaba ibyo tuvuga uwabyo urabona hano twigishije umusaraba tukabutangira mu kwamirwa mu kwa 12 aba ibintu byose tuva mu tumo turaho tukagarura tukagarura inyigisho y'umusaraba tukavuga icyo Yesu yakoze ku musaraba ndakubwiza ukuri wabona ibyaha bitsindwa ku mugaragaro rero ikuko imbaraga z'ubutumwa bwiza bw'umusaraba zitakiboneka hariho ibindi bintu byose bindi none yo ko zabuze hari ibindi birwanya uvuga ngo umuntu ariko ngo bujyana cyacyaha unabagamo bujyana yishuriwe byari dini reka mbwize ukuri umuntu amenye umusaraba neza sinzi ngira ngo abantu bankurikira bakijijwe barimo barabyo byo bwanga nuko nani njoro wajyama Imana ikagwishura cyangwa ngo iki cyase cyo nabyiye mbona abantu banihana n'ibintu bito bya bitana ushobora ngo twiyani cyane cyane cyo rero izi ni impamvu izimbaraga zitariho turimo turone zingisho zigishije ngibyo nuko the real message of the cross twari takaje muzi ko Paul yandikiye abakorinto arabwira ngo ubwo nazaga iwanyu ije muri itekereje ntangaza sinari ndi umuhanga n'inyoza mu kuvuga suko yarabinani Paul yari eloka arabwira ngo naje iwanyu atari uko ndi inyoza ari inyoza mu kuvuga ni ikintu cyitwa motivation speakers ni abantu bafite indirimbo za motive bafite ubutumwa bwa motive abantu ugasanga ni ubutumwa burimo ama principe n'amahame ariko budashingiye kuri Leo the gospel ariko ngubwo nazaga iwanyu sinaje ni inyoza amagambo naje nje kubwira Kristo wabanga Paul yamaze imyaka yigisha ikorino byana bikora ubushakashatsi ababwira ikintu cyitwa Yesu Kristo wabambwe yafashe umwanya mara yica yabwira the cross of Jesus Christ niyo mvuno njya gusoma itabo cy'abakorinto ahantu henshi agarukije mu gitwa umusaraba imbaraga z'umusaraba Paul aricara abigisha umusaraba agahera kwambera akagira ku cyumweru Paul avuga umusaraba wa Kristo bati nta bindi nzazana nta bindi bucyoza buriho turi muri periode y'inyoza mu magambo ariko ntabwo turi muri periode yanavuga Yesu wabambwe rero ibi tutari twabigarukaho you never see any revival tuzahora amagambo tuzahora muri teori tuzahora tuvuga ibitandukanye ariko tutari twagarura umusaraba ngo abantu bongere buriya umusaraba watangaje ari umaze imyaka mu gakiza arongera kibonamo akabyuka arakizwa ari ucumbagira wese agarura imbaraga ariko ibi izishukirwa rindi byose reka nabivuge ritakaza umwimerere waho icyaha cyatsindiwe urukiko rwatsinze icyaha rukarizinga umunyacyaha hakaza izindi nyigisho ahubwo zivuga ngo cyacya ntabwo cyapfuye Yesu yarakiranjiranaje arikurekeramo oya turagomba kuba mu buzima bw'ubutsinzi bwuzuye bwitwa yuko icyaha cyatsinze ku musaraba ni ya match yarangiye ahubwo tubwire ngo ibi urimo urarwana byo iyi match yarangiye niyo mpamvu ukwiye kugera ukarekeramo ukadeklara ibyo akaba ngo nubwo bimeze gutya ariko nubwo mbaye mu buzima ariko si ubuzima bw'icyaha ngiye ucyonze ni kimwe no kwese mbambo rero nta yishukirwa mbona
gica ibanga ry'umusaraba nta ishukirwa mbona gica cyo Yesu yakoze ishukirwa rizima ni ijyongera kuduha nka yamishukirwa y'umusaraba Kristo tukongera tukagira amishukirwa menshi urugiko rw'ukuntu musa kandi nabigurisha kuri turababaye kuko reka mbikubwire nge reka mbikubwire mu buryo bwuzuye mbikubwire turababaye yuko abagabo batumye tubabo turibo abagabo bazanye ububyutse muri Afrika baje bavugira ubugatumye tungo bwiza tugumva bahari abagabo bigishaga umusaraba wa Kristo nujya yenda nujya nitsuzagirana nka niwe kigana tuvuge ku byutse ubyutse buza butemuzana ngo gute ubyutse bwaje buza buti yure ubyutse bwaje muri Afrika kuva Afrika ubutumwa turimo turavuga none nu abagabo babuzanye ukajya kwakurikira kare ubyutse twa kujyana kure ukarubyutse ubyutse bwa Zagahini ukarubyutse bwa Kongo ukarubyutse bwa Uganda ukarubyutse bwa East Africa bwose utanagiye kure ubyutse nta zindi baragaza rezimo nta bitangaza byari bimwe kumbe bwizi kuri ubyutse nta bitangaza byari bimwe muzakura ama research murebe habaga ijambo gitwa kwihana no kumaramaza no kuvuga Yesu Kristo wabambwe niyo mpamvu muri ya periode nabantu buzura gumuka wera bari benshi abantu buzura gumuka bari benshi none turi muri periode none itakivuga Yesu wabambwe turi muri periode y'inyoza amagambo the topics ziri very crucial zijoshye ziri vuga umuntu avuga ati why topic nayikurikira ibintu bikomere mureke tugaruke on the cross kubera yuko ibwo butumwa twabuze nubundi haraza ubundi bwitwa ngo nishukirwa rindi risubiza abantu mucya ariko nongera kwabwira ngo the gospel it's a gospel ubutumwa bwiza n'utumwa bwiza ubutumwa bwiza n'ubwa Yesu Kristo wabambwe n'ubwo butumwa tukeneye kuvuga tukeneye kubwirana mukuru musaraba abarokore tukongera abakozi b'Imana baririmbyi abigisha tukongera gukora muri sage ugasenga Imana ikadushirirwa ry'umusaraba muzabona ibintu bikoreka muzabona ibintu Imana ikoreka rero nago mbona iyo yishukirwa ahubwo ndabona umusaraba Kristo ugomba gukora ngo ubuhora abantu ku cyaha Dr ntago ndibo kubaza ibibazo byinshi kuko ahubwo reka dutegure ikiganiro n'abantu bose cyane rwose abantu dushaka umwanya umuntu wese akwibariza ikibazo kubera ko kimwe mu bibazo bikomeye nyine ni uburyo icyari gospel uyu munsi cyahindutse ikindi kintu ntago bikiri ubutumwa bwiza yego abantu babaye intyoza nibo yego hanyuma waduhaye umwanya donc tugatumira abantu araba twumva muri kino kiganiro bareta batumira abandi noneho kuko niba tumaze igihe tuganira uko umuntu yabohoka abantu barabikurikiranye kandi byagize umumaro udasanzwe hiyongeraho topic twakoze kuvuga ngo ni gute umuntu yatsinda ubwoba kandi ni gute umuntu yatsinda icyaha ibi bintu nta kuntu twakwicara tukabiganira noneho twakoresha zoom ya murakoze cyane ngira ngo rwose ndarika abantu rwose uwo mwanya urahari ndetse turasaba ko bikura vuba bazanadwa na fichage bazikoreho ngira mufite n'ubujyo bwa communication ariko twongeye gutekereza rya jambo riri mu Baroma iyo chaka kugira ngo nakuri muri Yohana cyo cyamunane jambo nkunda byuze byose tumaze iminsi tuvuga tukazari hagaraho kandi kadufasha kugira ngo tumenye ibi bintu kandi tubihagaremo neza Yohana icyo cyamunane haravuga ngo icyo cyamunane nda icyo cyamunane umurongo waho yes umurongo waho wa 7 haravuga ngo na ku murongo wa 34 haravuga ngo umwana n'abatura muzamubatuwe byukuri hano yavugaga Yesu batura nuko reka mabwire kose tuzakora ikiganiro ngira ngo rizo mu meetings ari byo bwa zo mu conference kwakora abantu mukatubaza ibazo tukaramya Imana tugasenga sino ibazo gusa ariko tugasengana nawe tufata umwanya rwose mu minota yawe kuzabishobora kuzatukomunikangira ngo zaburi nkiza bitegura tufata uno mwanya twagira ngo uriko bujya Yesu aracyafite imbaraga zo kuhora abantu Yesu aracyafite imbaraga zo kubona umuntu kabone any situation arimo yenda n'ukumuhora mu migozi n'ibindi byose byamubase byo mu miryango yene no kumora kubwoba yene no kumora kucyaha nyamureka Yesu aracyatubatu kandi icyo nkunda n'ikinge yavuga ngo umwana atubatuye umuntu atubatuye byukuri indeed bese bizaba ari forever iratubatura rwose bigashoboka mu izina rya Yesu rero
reka tugitegure ngira ngo tugikora vuba byakunze muri next weekend ariko no mujye ukunarikira abantu ndakurikire kuri ku rubuga rwa uko mugenda mugira za communication za zaburi nshya tuzakura umunsi turirimbe dusenge tuvuge ijambo ry'Imana tubakire mu tubazibazo tubasengere uko Imana izadushoboza mwanya Imana izadushoboza nibitanangira tukazakora n'indi session izakurikiraho ariko tubone Imana igira itandukanye ariko njya kwisuramo wiba mu batabwicyaha wiba mu batabwi bw'ubwoba wiba mu batabwi bw'ibya kera nibwa satani imikuru ya satani Yesu yatubatuye atubatura byukuri kandi abishoboye afite imbaraga zagira rwose zo kwikora mu izina rya Yesu amen twasoza dusenga Mana turagushimye yuko Imana nziza turagushimye kubwaza buri nshya turagushimye kugutumwa bwiza buri gutambuka mu buryo butandukanye mu mpande z'isi zitandukanye bitiye kwiza buri nshya mu izina rya Yesu turagushimye yuko icyaha kigitsindwa na nungu turagushimye yuko umusaro wa Kristo ari imbaraga zinesha icyaha ku buzima bwa rwose mu izina rya Yesu twibuka umusaraba wawe twibuka ibyo wakoreye ku musaraba turongera kubyamamaza tubyatura yuko buri cyaha cyose kiri ku buzima bw'uyu mukobwa kiri ku buzima bw'uyu musore kiri ku buzima bw'uyu mugabo w'uyu mugore w'umwana kiri kuri wese tubase yuko gitsindwa mu izina rya Yesu gacika intege mu izina rya Yesu kandi tukivuga mwami reka iri hame gitwa hafi yawe kure y'icyaha buri wese yongera kwegera duhe ibyo kukwegera mu gihe nk'iki ngiki abantu badamaraye mu gihe nk'iki ngiki abantu barangaye mu gihe nk'iki ngiki abantu mwibwira ko nawe expert n'inararibonye mu kudakora icyaha twongeye twebwe twibutsire banga ryo kukwegera kwa tugeneza mu izina rya Yesu turategura umunsi mwami na dutusengera mu izina rya Yesu kwa ngo turagira umugoroba turagira igihe gihagije cyo kongera guhamya yuko Yesu abasha kubatura abantu mwami turagushimye ko izimbara guzifite turagushimye yuko witeguye kubatura buri wese bakurikiza ingisho na nuka ratangiye kubatura ubuhamya bwicije na twumva nuko ari muri tangazo mugenda ukora mwami turagushimye tugwa icyubahiro ku buyu munsi ijambo yavuze kunyago mwuka arumye kwisona cyane bigira bigari muri twebwe kuko Imana nziza ni mwiza si mwami wacu amen be blessed.